ngira ngo kuri piramide y'umugabo bita Maslow yagaragaje icyo bita hierarchie de besoins cyangwa se ibyo umuntu akenera uko bikurikirana. Hari ikintu uba ushaka n'ikintu uba ukeneye. Mu cyongereza babivuga neza ngo ni want na need. Hari ibyo nge nshaka ariko hari n'ibyo nkeneye. Ibintu rero ukeneye byanze bikunze ugomba kubibona, sibyo? Ubundi ngiye nakuriye ahantu ku buryo twabonaga umuntu w'igitsina gore wambaye ipantaro bamwitaga ngo ni indaya. Umusaza wanjye arambwira ati ngiye twari duturanye n'umurozi. Noneho ariko uwo murozi akaba yaragiye yimuka ahantu henshi. Karitsiye yageragamo abantu bahitaga bamuhunga bakamuhunga ngo noneho aza kuva muri iyo karitsiye araza yegera uwo musaza. Amaze kuhagera uwo musaza aravuga ati baramubwira ati rwose uriya ni umurozi akoraho gutya gutya ntabwo buraza. Arangije ikintu ngo umusaza yakoze ngira ngo kuri piramide y'umugabo bita Maslow yagaragaje icyo bita hierarchie de besoins cyangwa se ibyo umuntu akenera uko bikurikirana. Hari ikintu uba ushaka n'ikintu uba ukeneye. Mu cyongereza babivuga neza ngo ni want na need. Hari ibyo nge nshaka ariko hari n'ibyo nkeneye. Ibintu rero ukeneye byanze bikunze ugomba kubibona, sibyo? Iyo uvuze rero ngo umuntu ngo yarariye ngo yariye nabi, ngiye numva ko kiba ari ikibazo cy'ibyo yari afite byari bike. aya Ntabwo wanyuza ibintu mu kanwa mu binyobwa n'ibiribwa ngo ukene, ahubwo ibyo wari ufite biba byari bike. ni ukurya mu gihe kitari ngombwa. Ni ryari itari ngombwa kurya se? Nk'urugero akavuga ati mani nk'ubu nzarya umuceri ryari ngo nkuhage. Njye ikintu nifuza kurya nkagihaga ku buryo numvaga mbaye n'umuyobozi cyangwa mbonye n'akazi keza ari ikintu nazarya ni amandazi. Ntibumva ariko ntabwo muyakunda nk'ibiraha. biraha kiraryoha we. Hari umugabo w'umutaliyani witwa Benedetto Croce yaravuze ngo ni umunyabitekerezo, yaravuze ngo amateka yose ni amateka y'ubu. Kuryo jambo ririmo ubwenge. Uzi ikintu yashaka kuvuga? Yashaka kuvuga ko usobanura amateka bitewe n'uko ubona ibintu ubu. Bitewe n'ibigezweho ubu n'ibyo ushingiraho wowe ukavuga uti uyu muntu ukavuga uti umuntu yahinduye imibereho y'uko yarabayeho, ubuzima bwahindutse, ugahita uvuga uti yahinduye amateka. Izo reka nkubwize ukuri, si yo si terminology yo mu rusengero. Terminology twakuriyemo twebwe. Urumva nyine Imana mpinduriye amateka n'indirimbo ivuga ngo ahindura ibihe. Nyine nuko wenda umuntu azanamo ubwenge bwinshi bitewe n'aho aba yagiye anyura. Ese nako twajya tuvuga ngo Imana ihindura imibereho? Oya ntabwo byakunda kubera ko impamvu iryo jambo ramusana rikoresheje nta n'umuntu wakumva. Uvuze Imana ihindura imibereho ariko uvuze ngo Imana ihindura amateka, iyo nko mu rusengero none ugiye gushima bose bazamura amaboko ngo ye baba ngo Imana ishimwe. Ariko none se iyo umuntu ari mu buzima bubi bugahinduka bukaba bwiza, ubwo urumva ataba ari amateka aba yahindutse? Kandi ubyivugiye ko ari ubuzima buba bwahindutse. Nyine ubwo buzima aba ari amateka yawe wabayemo, ni ibintu uba warabayemo kera noneho bigahinduka, ubwo niyo mateka nyine. Niyo mateka. None se ko nakunze Nyirantuza uriya twavuze haruguru ko tuvuze mu kanya ngo biri mu gice cy'amateka yanjye, hanyuma uyu munsi bikaba byarahindutse nkaba narabonye undi nakunze. Amateka yarahindutse? Ntabwo yahindutse kuko mu mateka yanjye naramukunze, sibyo? Yarahindutse. Yahindutse ateka yanjye naramukunze. Waramukunze. Amateka ni iki? Reka turebe ijambo amateka, sibyo? Hari umugabo witwa Edward Carr, sibyo? Ni umuhanga mu by'amateka. Yaravuze ngo amateka ni ibiganiro bidashira hagati y'ibihe byashize n'ibihe turiho, sibyo? Ashaka kuvuga amateka ko atari ibyabaye gusa, ahubwo nuko tubisobanura kandi tukabyigiraho mu gihe muri iki gihe. Icyo bishatse kuvuga ni iki? Reka wenda mbaze n'abadukurikiye, rata inyatsi ibaho? Your time, isaha yawe. Reka ngusuhuze mbere yuko suhuza abadukurikiye. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Kristo Yesu akuzwe iteka ryose. Nyagasani Yesu abane nawe. Bravo nawe kandi muhorane. Nawe kandi muhorane. Nese ntago wize mu kigo cy'abapadiri cyangwa cya Kiliziya Gatolika? Nakizemo ariko hashize imyaka myinshi narabyibagiwe. Ariyo wize mu babikira ryari? Numva wize ni kera. Hano mwitaga kwa Mameye. Ni kera cyane. Hari ukuntu twari dufite nk'imyaka
njye nari ndi mu wa gatanu senior 5. Abana tungana nibo bakunda kujya guhagarara harya ahantu hafi y'aho wigaga ndahazi simpavuze, hari ariko habaga isoko, noneho bagahagarara bari kureba abakobwa bari gutaha bahetse ibikapu ngo barebe abo bakundana. Abakobwa bagataha bakarinda barangira, urubyiruko rugasubira mu rugo nta n'umwe bakundanye, nta n'uwo bavugishije, nta na nimero ya telefone. Ibintu by'amateka ni igitangaza. Amateka bari story ndende rwose. Wasanga nawe hari ibyakubaho bijya kumera nka gutyo. Biba bigiye bihari, umuntu yicaye neza yabibona rwose. Wenda duhere ku iyo story ibigendanye no gukunda. Nkubwira akantu kambayeho. Njyewe nigaga ahantu bita ni muri Saint Joseph imwe ntari buvuge kuko ni ibigo by'abadahinyuka. Biba ari ibigo byinshi ku buryo ntabwo ahantu hose ni ntakivuga ikigo ntawuze kumenya ari ikihe. Noneho biza kurangira uretse ko ikigo sinibangaza sacu. Niganaga n'umukobwa. Umukobwa wabo hari mu yindi ntara, par rapport y'intara twigagamo. Noneho umukobwa arangije kwa kuntu umwana batangiye gushaka kujya muri copinage, za gutekereza umukobwa numva ndamukunze. Mukunze ikintu nakoze natinye ibintu bibiri. Icya mbere nasengeraga muri Rajepura. Muri Rajepura gukunda cyabaga ari icyaha. Ntabwo byari byemewe. Cyabaga ari icyaha, bahitaga bagutenga rwose. Noneho hari ugukunda umuntu, noneho ukanakunda umuntu no mudasengana. Yabaga ari sakire. Mu gihe cyanyu byari bimeze ko? Wewe wabaga wivanze n'abanyamahanga. Babyitaga kwifatanya n'abatizera. Yego. Nuko njye ndibuka. Kandi ibyo ngibyo byabaga biri mu byaha abantu bihanaga. Ngo kwifatanya n'abatizera. Kurondora ngo kwifatanya n'abatizera. Hari n'ikintu bitaga ngo gutekereza nkagera kure. Yego. Abantu bagiye babyatura cyangwa n'ubu bakibyatura bajye batekereza bagere kure kuko n'icyo Imana yabahereye ubwenge. Yego. Ahubwo ngira ngo umuntu aba adatekereza cyane nicyo cyaba ari ikibazo. Icyo cyaba ari ikibazo gikomeye. Wenda reka nsuhuza abantu bakurikiye Isaha Yawe TV, ngira ngo wenda n'abatarakanda kuri subscribe mbakangurire gukandaho like and share n'ibindi kuko hano hari ibiganiro bitandukanye. Twatangije n'ikiganiro cyitwa Jijuka mu minsi yashize, aho tugiye kujya dufasha abantu tukungurana ubumenyi mu bintu bitandukanye. Kandi nzi neza ko umubare munini nabazahura n'ibintu batari basanzwe bazi. Kuko ubundi kumenya no kumenya ko hari ikintu uzi mu gihe hari icyo uzi, kandi ukamenya ko nta cyo uzi mu gihe nta cyo uzi. Ako kantura. Ni umuhanga wabivuze yaravuze asubiremo neza ngo savoir conseil ka onse et qu'on ne sait pas ka on ne sait pas, c'est la meilleure connaissance. Igifaransa warakize se? Narakize ariko kantu karakubiye. Mvugiraho twumve. Yewe. Vuga ngo anticonstitutionnellement. Anticonstitutionnellement. Ubanza kuvuga ngo ugiye kuba banize se. Ati imyaka myinshi. Reka twikomereze ya story ndaza kukubwira. Hanyuma rero biza kurangira umukobwa mukunze. Ikintu nakoze nagize struggle kugira ngo mbone ibiceri 30. 30? 30. Ubwo 30 yaguraga iki? Byari ibiceri byo kwishyura icyo bitaga tembure. Mwebwe mu gihe cyanyu tembure zari zaravuye aha rimwe mwarasirimutse mufite za WhatsApp n'ibindi. Tembure wishyuraga 30 na agapapuro bomekaga ku ibaruwa. Icyo twitaga ibahasha. Ibahasha iri mu rupapuro imbere. Ubundi byitwa ibaruwa yo wamaze gufata ibahasha ugateranya rwa rupapuro wanditseho nibyo byitwaga ibaruwa. Ibahasha na envelope. Reka da. Ibahasha na envelope. Noneho ndangije umukobwa wawe ndamwandikiye ahubwo hari ndamusuhuje. Noneho ariko yitwa Sheri iyo byabaye reciproque. Yitwa Sheri iyo byabaye reciproque wamukunze nawe akagukunda. Ntabwo urageze yitwa Sheri kuko njye narakunze mereramo imbere biranga. Ikintu nakoze nafunze umwuka njya nandika ibaruwa. Nkora urugendo rw'ibirometero 15 n'amaguru. Ngiye kwitanga ku iposta. Ahantu habaga iposta mu mujyi. Cunga turi hafi gufungura ndagenda ibaruwa nyishyira ku iposta. Nishyura 30 yanjye bakwitaho tembure ndagenda njya ku ishuri. Kubera ko ibaruwa zitinda kuza ariko ngiye natindaga no kujya ku ishuri akenshi yari gihe nabaga ntarabona ibyangombwa byasabwaga kugira ngo umwana atangire ishuri yujuje ibisabwa. Buri ijambo kuzuza ibisabwa ni rya kera. Ibi bari kubwira amadini ngagomba kuzuza ibisabwa buri ibisabwa byahozeho. Ijambo ryamwe rikoreshwa cyane. Ijambo ryakoreshwe kuva kera ngiye nakunda kuba ntujuje ibisabwa ngiye ku ishuri. Noneho kwa gukererwaho gake bihuza nuko nayo baruwa ko yatindaga
bihuza ko niba ruwa nayo ari bwigeze ku ishuri umwanimatrice ntavuze uko twamwitaga ayinjirana mu ishuri rebya envelope ndayimenya urumva iyo wajyaga kwandikira kopine ntabwo wapfa kwandika ibyo yiboneye kopine wamwandikiraga mu ibaruwa muri envelope witondeye ukandika amagambo witondeye ikintu cyakurikiyeho ibaruwa baramuhamagaye baraje bati runaka nirinze kumuvuga umuntu umuza mushyire muri comment hasi kuko abantu benshi twiganye iyo story barayizi bayimenye nyuma ni story itangaje cyane yava mu film irasekeje kwera no ndangije animatrice urabona ngiye nagiye nkora siporo mu bihe bitandukanye nabayeho n'ubuzima wenda bukora imyitozo ngororamubiri ariko nta munsi negeze ngira icyo bita transpiration kambivuga mu gifaransa kugira ngo abantu benshi batabyumva ariko no kubira icyuya sibanga nta munsi nabize byuya nk'umunsi bazaniye baruwa mu ishuri nahinze umushyitsi imbere byuya ndagira data we ndangirika hari muri 2005 ariko ikintu gitangaje iyo baruwa n'uyu munsi naransubiza ashize imyaka 20 baruwa nyiratanga igisubizo cyayo anyugara cyabitekereza yarabirebye arisetsa aragihura ntiyagira ikintu asubiza ibyo rero ça fait partie y'amateka imyaka 20 n'ubu ntarasubiza nagira asubize rwose niba dukurikiye ko wansubije wenda ukambwira uti baruwa yawe nayibonye bikarangirira gusa igisubizo yagwa n'ubundi uhita wibaza bo yarashatse Imana imuhe urugo rwiza kandi nzi ko afite n'urugo rwiza n'ubusanzwe nanjye nabonye unkwiriye ariko ni igice cy'amateka yego ni igice cy'amateka y'umuntu uretse ko ushobora no gusanga n'ikibazo nabazaga mu iyo baruwa cyangwa n'icyo namubwiraga wabonaga atari baruwa ikeneye igisubizo kuko ubundi hari igihe kera habagaho ikintu ngo umukobwa ngo wamwidekareho umubwira ko umukunda noneho ukajya usanga nk'inshuti yawe kukubaza ngo se ngo yaragusubije kandi ubundi baruwa hari igihe interuro isubizwa n'interuro isozwa n'akabazo si byose ariko nibyo hari igihe ushobora kwisozwa n'akabago bidakeneye igisubizo yego cyakora we umusabye ngo shyiraho comment ukabyongeraho ati ibyo bintu arabivugaho iki sava ariko rero mujye munababarira abantu wowe ufasha umuntu mara igihe umwitegereza uramurebye uramwapresiye ubonye agwa mu byo wifuza urangije wowe ngo uramubwiye ngo uramukunda ngo urugira ngo agusubize iki wagombye kumureka ahubwo nawe yazagukunda akabanza akabitekerezaho nawe ngiye ndibuka nkora fiançaille ntereta akumva yuko nyine ari we musore ari we muntu w'inzozi ze yewe dore ko nabwiye shere wanjye kambivugire kuri kamera gusa si formule rusange naravuze ngo ngenda gukunda ayo makuru na uyamenye niwumva nawe wankunze ntuzampisha amakuru ntabwo ari ibintu bisaba ko unsubiza cyangwa ngo ungirire impuhwe ngo nintamusubiza baragenda bite ahubwo we niwumva nawe hari ikintu cyakujemo uzagira icyo bivugaho ntanga umwanya nyine mu burenganzira bwe twigarukire ku ngingo y'umunsi ni ingingo igendanye n'icyo bita amateka amateka ni ikibazo tumaze iminsi twibaza ngo ese Imana ihindura amateka cyane Imana irayahindura ntabwo Imana ihindura amateka irayahindura da Imana ntihindura amateka irayahindura cyane arati Imana ihindura amateka irayahindura oya nese yahindura iti none se iyo umuntu ari mu buzima bubi bugahinduka bukaba bwiza ubwo urumva ataba ari amateka aba yahindutse kandi ubyivugiye ko ari ubuzima buba bwahindutse nyine ubwo buzima aba ari amateka yawe wabayemo ni ibintu uba warabayemo kera noneho bigahinduka ubwo niyo mateka nyine niyo mateka none se ko nakunze Nyirantuza uriya twavuze haruguru ko tuvuze mu kanya ngo biri mu gice cy'amateka yanjye hanyuma uyu munsi bikaba byarahindutse nkaba narabonye undi nakunze amateka yarahindutse ntabwo yahindutse kuko mu mateka yanjye naramukunze sibyo yarahindutse ateka naramukunze waramukunze amateka ni iki reka ture ijambo amateka sibyo hari umugabo witwa Edward Carr sibyo ni umuhanga mu by'amateka yaravuze ngo amateka ni ibiganiro bidashira hagati y'ibihe byashize n'ibihe turiho sibyo ashaka kuvuga amateka ko atari ibyabaye gusa ahubwo nuko tubisobanura kandi tukabyigiraho mu gihe muri iki gihe icyo bishatse kuvuga ni iki hari kuba ikintu cyarambayeho n'urugero noneho n'uburyo nkiganira mvuga ngo kera habaye ibi ibyo nibyo bita amateka none se nituganira ku byabaye bizakomeza tubiganireho bikomeze byitwe n'ubundi ibyabaye nk'amateka
ahangaha ikintu cyo guhindura amateka ubundi kirimo ibintu byinshi. Ni muri iyo context ubundi ushaka ngewe context ndi gushaka kubivugamo guhindura amateka ni ku bigendanye n'imibereho myiza na mibi. Naho deep way economic naho ngaho ngewe nshaka kwibana living standard. Yego, imibereho. Yego, rero nge numva imibereho si yo mateka, kuko nujya mu gisobanuro cy'ijambo amateka waba ugiye kuvuga muri rusange mu bintu binini. None ari imvugo, ubundi hari imvugo zo mu rusengero, sibyo? Hari imvugo zo mu rusengero abantu tuba twarafashe mu mutwe ngo Imana ngo yampinduriye amateka, sibyo? Ubu niba umuntu yararyaga avuye guhingira abantu, sibyo? Nubwo yatunga ibya mirenge azaba yarabahingiye. Ndabeshye? Mu mateka yarabahingiye. Oya, aho ngaho mu mateka yarabahingiye. Bishobora guhinduka ntabakibahingira ndetse akagira ubuzima bwiza. Ubundi hano guhindura amateka ni kwa kundi ari mu buzima njye uko mbyumva nyine muri context shaka ndi kubivugamo. Ni muri cya gihe wakora nko cya gihe uba warahuye n'ibintu bibi, noneho wamara guhura n'ibintu bibi ukaniheba ukabona ko nta n'icyizere cy'ejo hazaza, ukabura icyizere cy'ejo hazaza. Kandi wareba kubifatika, wareba ibigukikije ukabona wapi nta hantu inzira yaturuka yatuma ubasha kuzamuka ngo nawe wisange umeze neza, ubuzima bwahindutse. Noneho warangiza nk'icyo gihe rimwe wenda ukanyura inzira y'ishuri cyangwa ukagira umugira neza akaguha igishoro, Imana ikaguha ubwenge ukabasha gufata icyo gishoro ukakibyaza umusaruro ukabona urakize. Wamara ugakira ku rwego rwo hejuru utakifuza ibiryo, kuko hari igihe cyabayeho hari abantu bagiye babaho ku buryo bifuza ibiryo, akifuza ibiryo. Oya, na mubare munini nanjye najyaga mbyifuza. Akavuga ati Mana nk'ubu nzarya umuceri ryari ngo nkuhage. Njye ikintu nifuza kurya nkagihaga, ku buryo numvaga mbaye n'umuyobozi cyangwa mbonye n'akazi keza ari cyo nazarya. Ni amandazi. Ntibumva? Ni amandazi, ibyo umuceri ibyo byari ibindi. Noneho byarangiza ubuzima bugahinduka, bwamara guhinduka noneho ukagera ku rwego rwo kutagifuza ibyo ngibyo. Ahubwo ugasigara wumva ba bandi babyifuza ukababwira ati yo, ukumva bagira impuhwe ukabahereza nabo ukaba wabaha igishoro cyangwa wagira gute, ukagera ku rwego rw'uko abantu bari bameze nkawe nawe ubasha kubateza imbere ukabazamura nta kintu cyifuza. Uzanyemo akantu k'igishoro, iyo biza kubivuga amandazi nanjye nari kuzafata abana nkabaka amandazi abana bayabuze. Ubwo natambaga ngiye gusenga nkumva ahantu rihumuriye barikoreye, ngahita numva ibintu biranjabutse mpumura imbujije amahoro. Ariko amandazi araryoha. Tukomeze utaza kundeviye. Amandazi araryoha. Yararyohaga mu gihe cya kera. Bararyoha kuko biterwa na ingredient, biterwa n'ibintu bashyizemo. Abadamu n'abana barayakunda cyane, ariko ntabwo muyakunda nk'ibiraha. Ibiraha kiraryoha we. Hari umugabo w'umutaliyani witwa Benedetto Croce, yaravuze ngo ni umunyabitekerezo, yaravuze ngo amateka yose ni amateka y'ubu. Kuryo jambo ririmo ubwenge. Uzi ikintu yashaka kuvuga? Yashaka kuvuga ko usobanura amateka bitewe n'uko ubona ibintu ubu. Bitewe n'ibigezweho ubu. Nibyo ushingiraho wowe ukavuga uti uyu muntu ukavuga uti umuntu yahinduye imibereho y'uko yarabayeho, ubuzima bwahindutse. Ugahita uvuga uti yahinduye amateka. Izo reka nkubwize ukuri, iyo si terminology yo mu rusengero. Ni terminology twakuriyemo twebwe. Urumva nyine Imana mpinduriye amateka n'indirimbo ivuga ngo ahindura ibihe. Iyo ndirimbo ujyumva. Kandi disi rwose, ariko rero nubwo byaba bimeze gutyo, nubwo ari terminology, ariko birumvikana rwose. Ntabwo ari nyine nuko wenda umuntu azanamo ubwenge bwinshi bitewe n'aho aba yagiye anyura. Ese ntabwo twajya tuvuga ngo Imana ihindura imibereho?
oya ntabwo byakunda kubera ko Mm. impamvu iryo jambo uramutse unarikoresheje nta n'umuntu wakumva uvuze ngo Imana ihindura imibereho. ariko uvuze ngo Imana ihindura amateka yo nko mu rusengero noneho ugiye gushima Mm. bose bazamura amaboko ngo ye baba ngo Imana ishimwe ariko uvuze ngo Imana ihindura ubuzima yo ariko nta uranyibukije n'uwakumva. abantu b'iki gihe ko batagishima Imana, ko nsigaye mbona mu rusengero abantu ntabwo bagitonda umurongo. Hari ukuntu kera bavanga umwanya wo gushima ukabona udupapuro turacicikanye, ukabona abantu batonze umurongo bari gushima Imana. Imana ntabwo igikora ibitangaza se cyangwa ntibagishaka kuyiha amashimwe. Kandi Imana igirya amashimwe my friend. ikigaragara ni uko abantu nyine batakinyurwa, Mm. harimo kutanyurwa. Mm. Imana ikagukorera nk'ibintu byiza hari nk'abantu batacyemera yuko Imana ari ikora ibintu, Mm. ukabona ugeze nko ku kintu gikomeye Mm. warangiza ukavuga uti ni wowe mbese ntugaragaze ko Imana ariyo yaguhaye ubwo bwenge kugira ngo ukigereho. Yego nibyo, none se kuki abandi munganya ubwenge mufitanye ubushobozi kuki bo bataba bakigezeho akaba ariwo kigeraho? Mwumva ni ubuntu bw'Imana. ubwo urashyigikira destin ko Imana iba ifite ikintu yapangiye umuntu wese, cyangwa urashyigikira ko umuntu ashobora kuba yasaba Imana ikintu ikakimuha atari bukibone? ishobora kukiguha utari bukibona. Gute se? Cyane da. Imana ibyo yapanze ntizi ibintu. Imana izi ibintu byose. Imana izi byose kandi ishobora byose. Ikintu si ubwo ibyo itaguteguriye yabiguha ngo nuko none si ibyo yaguteguriye wowe ubizi. ntububizi. Ushobora kumenya ibyo Imana yaguteguriye by'igihe runaka nk'imyaka runaka iri imbere. Ntabwo ububizi, ariko n'ubundi hari ibyakubaho byanze bikunze. Ariko ntabwo ububizi nuba kuba utabubizi nk'uko nguko twebwe nyine nk'abantu bakuriye mu kirokore cyane. Ibintu byose uba wumva yuko hari ibyo ushobora kubona wasenze mu gihe utasenze ukabibura. ubu se ko hari abadasenga se hari ibintu byinshi ngo ubona ngo kubera ko wasenze. nyine ko hari abadasenga babibona. Ko hari abadasenga babibona. ubwo icya mbere ushobora kureba inzira bashobora kuba baranyuzemo kugira ngo babibone. ushobora gusanga ari amahirwe ari umuryango n'umuryango wenda wakuze ari abakire n'abandi n'ababakomokaho bagakurira muri icyo ngicyo nyine muri icyo bakagenda babihererekanya. Yego bose bakaba atari Imana yabibahaye. ni ukuvuga ngo yafashije nk'umubyeyi umwe arakora cyane, amaze gukora arasevinga akora ibintu by'imishinga myinshi cyane y'igihe kirekire. noneho abaje bakurikiye bakajya bagenda bicara muri iyo migisha bikaba byasaba ko amasengesho ataza gukenerwamo. nta bandi se bagiye bavukira mu miryango ikize bikazanga. hari abandi bavukiye mu miryango ikize ukabona byaranze nyuma. nabyo bijya bibaho. niho hahandi nyine abarokore bavuga ngo hari igihe ngo biterwa n'inyatsi. ariko buriya kiriya kintu cyumva gute ibintu by'inyatsi? oya inyatsi njye numva ari mu kinyarwanda wenda byagorana kubisobanura, ariko numva ari nk'icyo bita mismanagement, kuko ubundi amafaranga uburyo agenzurwa hari ukugenzura yinjiye ukamenya kuyacunga, hari no kumenya gusohora uburyo asohokamo. iyo usohora cyane winjiza bikeya birakurangirana. Reka wenda mbaze n'abadukurikiye, rata inyatsi ibaho cyangwa biba bisanzwe byari bikeya? Buriya nge hari teori ntemera. iriya teori ivuga ngo umuntu ngo amafaranga ngo uriya muntu ngo yariye nabi, ngo amafaranga yariye nabi. Kereka niba ari kutumva ijambo kurya icyo bivuze. Ubwo nge numva ijambo kurya numva ni amafunguro nyine, kurya no kunywa, sibyo? ngira ngo kuri piramide y'umugabo bita Maslow yagaragaje icyo bita hierarchie de besoin, cyangwa se ibyo umuntu akenera uko bikurikirana. Hari ikintu uba ushaka n'ikintu uba ukeneye. Mu cyongereza babivuga neza ngo ni want na need. Hari ibyo nge nshaka ariko hari n'ibyo nkeneye. Ibintu rero ukeneye byanze bikunze uba ugomba kubibona, sibyo? iyo uvuze rero ngo umuntu ngo yarariye ngo yariye nabi, nge numva ko kiba ari ikibazo cy'ibyo yari afite byari bike. Ntabwo wanyuza ibintu mu kanwa mu binyobwa n'ibiribwa ngo ukene, ahubwo ibyo wari ufite biba byari bike. ni ukurya mu gihe kitari ngombwa. ni ryari ritari ngombwa kurya se? nk'urugero reba ufite nk'amafaranga runaka, tuvuge wenda ufite akazi. hari amafaranga uhembwa urayazi y'umushahara. Yego.
nuvuga ngo iyo uticaye uba uvuga uti wenda ibyo narya muri uku kwezi ni ibi n'ibi n'ibi n'ibi, ukora imibare nyine igendanye n'ubwo bushobozi ufite. Ukora imibare aba ari plan iri aho ngaho igendanye na income yawe. Warangiza ukagenda ibyo byose ukabishyira ku ruhande, ukavuga ati ngewe ndumva nishakira ibi biryo bihenze nk'urugero. Tuvuge wenda uhembwa nk'ibihumbi 200 cyangwa 100, dufate nk'ijana. Urangije uragiye buri cyumweru cyangwa buri munsi, dufate buri munsi. Ugiye ugura inkoko nka zingahe, ugakomeza urya inkoko, mbabarira umbwire. Fata inkoko uriye buri munsi iminsi 30. None si ikibazo ni icy'inkoko N'umushahara cyangwa ntago ikibazo wahagera. ni uko wahembwaga make ahubwo? Hoya Njye ndumva ikibazo ntikiri ku inkoko. ni bad management Inkoko igura ya ngahe? income. Inkoko igura ngahe? Inkoko Tuvuge ibihumbi 10, sibyo? na kompanya wenda n'ibigendana nayo. Ibihumbi 10, sibyo? Tuvuge inkoko. Ntushaka kwijyane mu rugo ari nzima muyirye, sibyo? Inkoko uko biri rwose nta kintu warya buri gihe wagera yuka kirambirwa, sibyo? Ni inshuro zingahe tuvuge uyiriye buri cyumweru? Tuvuge inkoko niba uyiretse urahita wenda ufata ihene, urahita ufata mbese ugahora urya inyama nyine. Reka twasuming no se wowe. Ariko buri ibyo kurya by'umuntu binagendana n'umushahara kenshi, ari nibyo utabasha kumenya bitewe n'umushahara uhembwa. Njyewe nigeze njya gusura umugabo umwe twari inshuti, yari umuzungu wabaga mu Rwanda. Ngiye kumusura tujyana ku meza, ndebye ibintu bipanzeho, nkajya mbona bimwe nkavuga se nafata ikintu nkagishyira mu gikombe kandi bakirya ku isahani. Nafata ikintu se nkakishyira ku isahani kandi bakinywa mu gikombe. Birancanga. Bituma wifata. Burya akenshi aricyo bita exposure. Uhembwa ayo mafaranga s'ubundi waba wagiye kumenya ibyo bintu bihenze ute? Nta ari gihe utanabimenya. Cyane wabanje kubona menshi nyuma ugasubira inyuma. Ariko ngiye nekereza kubimenya nk'urugero urabona social media iradivest cyane. Wagenda unanabibona kuri YouTube. Wabwiye n'iki soko bitarura? Shabyore. Wabwiye n'iki ko ibyo bintu ubwiye n'iki? Ahubwo wenda aba ari nk'umuntu utazirya wenda n'amahirwe, ni nayo mpamvu yewe muntu utarya inkoko, utarya inyama, ntuzigera ubyiga, uzabyihorere. Ese ko cyerizo watanzeho urugero? Nuko arizo zirya. Unyibukije umugabo umwe twagiye uzabyihorere ntuzabyige. Umugabo umwe twagiye kumusura, tugezeyo umuntu umwe turi kumwe aravuga ati sinya inyama. None wareba n'ukuntu izo nyama zari nke, aravuga ati shati n'umuntu ujye uzihorera, hari abantu zishe. Ati hari umuntu uzishe, ati n'ubundi ujye uzihorera. None nawe ntibazigera barya inyama. Kabisa bazazihorera. Bo icyo wenda icyo numva nge nk'inyatsi biterwa n'imyemerere, sibyo? Hari ahantu twize mu kigo cy'abafurere, umufurere umwe aravuga ngo warushinzwe discipline kugira ngo ahindure mindset y'abana. Aravuga ngo abantu mwumva baroga ngo muzabohereze ngo bazabamwoherereze ngo bamuroge. Urumva agira ngo hakane, yagira ngo mentalite. Urumva unyibukije story y'umusaza umwe niba kiriho ntago mbizi. Yakunda kutubwira amagambo y'ubwenge cyane. Rimwe araza atubwira ati ngewe burasinjya nemera abarozi. Ntabwo wemera abarozi kandi baroga nyine. Kabona abantu barapfuye ngo bishwe n'amarozi. Terekane bazakubeshe nta murozi ngewe wankanga. Wareba ukabona umusaza ntasenga amasengesho menshi, uvuga ngo wenda amasengesho niyo atuma, kuko hari abantu bizerera mu masengesho, kavuga ati njya amasengesho niyo ari bundinde abo barozi. Akagenda akikorera ibyo yiboneye byose ngo amasengesho azandinda, ntagire ubwenge. Yego ntagire kirema akantu ko kwirinda. Ntashyiremo akantu ko kwirinda, akizera isengesho gusa. Ugasanga umuntu bamuroze inshuro imwe inshuro ebyiri ngo yizereye mu isengesho. Tuba tugomba no kugira ubwenge burya. Noneho umusaza wanjye arambwira ati ngewe twari duturanye n'umurozi. Noneho ariko uwo murozi akaba yaragiye yimuka ahantu henshi. Karitsiye yageragamo abantu bahitaga bamuhunga, bakamuhunga. Ngo noneho aza kuva muri iyo karitsiye, araza yegera uwo musaza. Amaze kuhagera uwo musaza aravuga ati, baramubwira ati rwose uriya ni umurozi, akoraho gutya gutya, ntabwo buraza. Arangije ikintu ngo uwo musaza yakoze, yari yarize abantu bize biochimie niba MCB ku bana b'ubu ngubu. MCB
yari yarize ikintu cya biyoloji cyane yari akizi arangije ngo uzi ikintu yakoze yavuze ati mumwihorere yaragiye afata imbeba arayikatagura nyine arayikatamo kabiri imbeba yo mu nzu iyi ngiyi irya iki bayita rati mu cyongereza la souris iyi y'umukara irya imyenda harya nta mbeba y'umweru ibaho iy'umweru manza za zindi ziribwa noneho ngo arangije ngo arayifata numva yari yarize biochimie yarazi ibintu byinshi bigiye bitandukanye by'amaproduit chimique afite ngo produit chimique aragifata njyewe ntago nize biochimie ibintu bya biologie si ibintu byanjye rwose nashimye rwose si ibyanjye noneho ngo arangije aragenda iyo produit yakoresheje urumva sinanayifashe sinanayimenye numvisha ari igiterme technique cy'ababiologiste cy'abashimiste anje aragifata ngo ayisuka kuri iyo mbeba imbeba iragenda ihinduka ukuntu nyine utamenya ihindura ibara ukuntu kuryo akire ukabona igiteye ubwoba asuka amaze gusuka ngo aragenda ashyira ku muryango w'uwo muntu bavuga ngo ni umurozi ku muryango asohokeraho mu gitondo akibyuka mu gitondo araza yakise munsi y'urugi akifungura abona icyo kintu yahise agenda yirukanka aravuga ati baba ninde wandoze umva yahise azingutura ko ahita ava aho ngaho muri iyo karitsiye utaza kubwira ko yimutse yahise yimuka none se avuga ati hano hantu hari abarozi bandenze umuntu ushaka kumutega ari kubishyira aho areba oya urumva nyine wenda nuko atabitekerejeho nawe umuntu ushaka kumutega yari kubishyira aho areba ntibigaragara ko nyine nabo baba bafite ubwoba byerekana ko uwo mushimiste nawe si umurozi azi isake oya ntabwo ari umurozi we yaravuze ati nimumundekere ndakwereka twari ukumukanga ndamukanga biriya bintu bibamo na intimidation kuko wabene rwose na mupapa mwiza ugira amagambo meza ubwo yarakutubwira ati ntimugatinye ntakagira umuntu uza kugukanga yaraga amagambo meza yo kudushyiramo imbaraga twego tudakwiye gutinya ubuzima tudakwiye gutinya ibintu biza biduhahamura ahubwo dushaka igisubizo muri ibyo bintu biduhahamuye cyangwa biduteye ubwoba tubyigiraho mu gushaka igisubizo wenda nibyo ibyo uvuga ni ukuri ibintu biguteye ubwoba ushaka kubyigiraho hari n'undi nawe ngo bohoreje isake ngo igiye ngo bayimutumye nk'ibirozi ngo ahita ngo arasanga Imana aramubwira ati ya sake uzahita uyifata uyice ati tuyirya nakaboga nzankoherereje buriya bintu byabayeho mbona ni stories z'abantu ko yigeze trending kera nayo ndayibuka buriya ni stories z'abantu twigarukire wenda ko tubike ku kintu cyitwa inyatsi inyatsi ntekereza ko njye nyifata nka miss management ni imitekerereze yanjye wenda umuntu uri kudukurikira nawe aze kureba muri comment yandikeho agira uko abitubwira sibyo inyatsi njye nyifata nka miss management cyangwa se kutakora imibare neza niko mbitekereza ikindi harye unayikora neza ariko ukishinja inyatsi kandi ahubwo imibare wakoreye ku mibare iri hasi nyine amafaranga ntayo wari ufite sibyo ugasanga ubuke bw'amafaranga bwatumye wishinja inyatsi yaba ari nk'umugore n'umugabo ugasanga batangiye kubirwaniramo kandi hari umugani uvuga ngo abasangiye ubusa bitana ibisambo you see ni ukuvuga ngo umuntu ashaka kuvuga ngo yatewe n'inyatsi cyangwa umuntu yamuririye nabi hari abantu nzi bajyaga bakunda no gushwana ari couple nzi bakunda gushwana bapfa amafaranga ariko washyiramo logique wareba income y'uwo mugabo hari amafaranga uwo mugabo ashinjwe ngo yakoresha nabi ugasanga mu by'ukuri ni hafi ya ntayo sibyo none bagize ibyanga akaba ari nk'umuntu nk'inzoga urumva mu buzima umuntu akenera kurya no kunywa ushaka kugenda ukarya inkoko 20,000 muri hoteli cyangwa mu kabari ukarenzaho icupa rimwe ry'inzoga ry'icyatanu ariko wagira mu rugo ntibagushinje ko amafaranga wayaririye ahubwo bagushinja ko wayanywereye urumva ariko impamvu kandi mu by'ukuri icyo kurya aricyo cyatwaye menshi icyo kunywa inzoga ngo buriya ngo nta muntu ujya unywa inzoga imwe oya birashoboka oya ngo hari umuntu ngo ryinshi niko bavuga ngo icupa rimwe kirazira birashoboka ariko niko njya mbyumva simbizi ni bya bintu nyine ngo by'abasangiye ubusa bitana ibisambo ugasanga baramushinja ngo yarayanywereye kandi mu by'ukuri niba yariye kananywa se si bisanzwe niba atarare mu rugo karafata icyo kunywa n'icyo kurya kuki cyahagindutse ko hari icyo yanyweye dore ikibazo gihari rero
ibaze umugabo arabizi avuye mu rugo azi ko wenda umugore nta kazi afite sibyo nuvuga ngo ubuzima bwo kugira ngo babone icyo kurya ni uko umugabo aba yazanye iposho kuko ari we ufite akazi cyangwa ufite ibyo ari gukora noneho umugabo arabizi yuko nta posho wenda yasize cyangwa asize icyo gihumbi cyangwa ibihumbi 2 cyangwa wenda 5 yego uzi kujya guhahisha ibyo 5 kugira ngo abana nka bangahe barye uzi ukuntu babikaze kuri ubu abaye se ariyo yari afite hoya ibaze asize ibyo 5 anje agiye mu kabari asize 30 cyangwa 20 ariko harigiye mu kabari kujyayo ntibisobanuye gusiga amafaranga icyo kintu yarangiza akaza ubwo yari inyama sibyo hari ibintu ukwiye kuba kiriya ngewe inyama yanyweye n'inzoga yarangiza akaza atura imibi imbere y'abantu ibyo bintu ni mindset sibyo ibyo bintu ngewe sinywa inzoga nge sibyo urumva umudamu rwose yahera yavuga ko umugabo amateza inyatsi kubera iki se avuga ko umugabo yanyweye ntavuge ko yanariye icyaha nuko ushobora kugenda njya numva akenshi abantu banywa inzoga niyo uwo munsi utasengereye baragusengerera wowe niyo we nta mafaranga wari ufite you see none ukibaza umugabo ugasanga atangiye kugira complex n'ingenda baravuga ko nagiye kuyanywera ashobora no kuba yagiye abandi bari sibyo ashobora kujya abandi bari kugira ngo aganire kandi baravuga akanyoni katagurutse nikamenya iyo bweze buriya abagabo bari kumwe baganira ibintu byinshi hari n'abajya mu kabari batanywa inzoga cyangwa se mu mahoteli n'icyo ariko akagira ngo yinteractinge n'abandi bantu kuko hari igihe iyo uciye mu bagabo hari igihe usanga ibyo upanga kurangura hari undi ibyo upanga gucuruza hari igihe uhura n'ubiranguza kubera ko wicaye aho ngaho hari igihe akazi utekerezaho uvuga uti nakinjiramo gute uhura n'ubwo buhamya bw'uko kagenda you see rero ngewe ntekereza ko wenda kuba agiye mu kabari ntibisobanura ngo agiye gusesagura umutungo uretse ko nabo barahari hari umuntu ubona miliyoni uyu munsi abenshi la majorite basesagurira mu kabari nibo bicira abandi nibo batuma nyine iyo sura ijya kuri abo bandi batabikora none se ntahandi wasesagurira hatari mu kabari mu kabari oya nta handi niba urumva mu kabari haba hari inzoga kandi ngo nta mugabo ujya unywa inzoga icupa rimwe aranywa kumeza kanywa amafaranga uzi ukuntu inzoga ngo zaranahenze njyewe insengero zose zigifunguye nzaho umuntu yagiye azitura inka ayijyana ku rusengero ariyo bari bafite yonyine mu rugo umugabo araza atashye ajya kuyivanayo ati muzane inka abwira abapasiteri ngo mujye muri kubwo busambo agenda umugabo aragenda ati dusubize inka yacu abapasiteri kubwo kubona icyo kibazo cy'umwo muryango barayibasubiza sibyo ariko umugore atavuga ngo umugabo wanjye ni umupagani ngo ni gisare ngo ni iki ariko uwo mugore nawe yarasohoye inka atavuganye n'umugabo sibyo ngo umwuka w'Imana uramusanze ngo arafashijwe ngo reka nanjye gutanga kubw'ubuntu bw'Imana ngo gutanga biruta guhabwa ngo ubwo rero ngo no kuba turiho ugira ngo gutanga ikintu muto hari ukuntu mu rusengero you see hari ukuntu mu rusengero batwigishaga ku buryo utanga ubwenge bwawe butari aho ngaho ndabyibutse ugasanga niba umuntu yaje yambaye ibitenge akagikuramo akagisiga agataha agakuramo ishati agasigara isengero Mana we twabayeho mu buzima bwo kudatekereza namba hari ibintu gutanga ni byiza umwuka ngo yavuze ngo nimukore ubundi reka gukora si bibi sibyo ariko barakubwira ngo tanga uko ushoboye yego ukuyemo umwenda wari wambaye ugasigariraho ugasigarana isengeri icyo gihe ubutanze uko udashoboye umva reka nkubwire sibyo se bantu rero bavuga butumwa bande mwese muvuga ijambo ry'Imana mujye muvuga iki ijambo rivuga mwe kuzana amarangamutima yanyu na za kamere hari ukuntu umuntu avuga kubera za kamere yakuriyemo yabayemo n'ubuzima bukakaye umuntu aba yarabayemo ugasanga aravuga ibintu bikakaye gusa bidafite icyizere namba watangaga ituro ryo kwishirisha muri assurance yo mu ngaho mbabarira umbwire kwishirisha muri assurance kiyoza Imana irya ruswa ibyo ni nko guha Imana ruswa mujye muvuga iki ijambo rivuga abantu bamenye ngo ijambo Bible ivuga iki abantu benshi hari igihe usanga batarigishijwe Kristo ahubwo ugasanga bigishijwe doctrine y'idini nicyo kibazo ni nacyo kibazo nibwo bukeneye abakristo dufite ugasanga abantu bize ku ibintu biza kumufasha ko itorero arimo rihangara n'irindi rigakomeza kumwigarurira sibyo aho kugira ngo yige ibintu bimujyana kuri Kristo sibyo yego ndibuka ngereke nkwere story niga muri mu cyiciro kimwe ntavuze twaragisoje njya muri stage
ngeze muri stage quartier nari ntuyemo ubundi njye nakuriye ahantu ku buryo twabonaga umuntu w'igitsina gore wambaye ipantaro bamwitaga ngo ni indaya niko bamwitaga. Harimo ikibazo cy'imyumvire, hari ikibazo cy'imyizerere yari iri aho ngaho n'imiyoborerwe yo mwitorera, kuko ari ukuntu buriya niyo mpamvu leta yavuze ngo amatorero ayoborwe n'abantu bajijutse. Buriya leta yarebye kure. Hanyuma icyo gihe umuntu umwe wo mwitorero njyana n'umukobwa twiganaga tujya gukorera stage muri zone y'iwacu aho twari dutuye. Urumva twebwe ibintu twize byasaba ko tugenda twambaye amapantaro twese, sibyo, na za boots, ubwo bamwe batangiye kubiceka cyangwa reka mbyita safety shoes zazindi zabantuza. Ikintu cyakurikiyeho abantu baratubonye n'uwo mukobwa, twagomba kugenda duhura n'abahinzi tukabavugisha, ndabivuze ni ikigoronome, noneho tukagenda duhura n'abahinzi tukababaza imbogamizi bahura nazo n'ibindi challenges, tukabaha n'inama kandi tukazaripotinga ari inama twatanze, ibibazo twabasanganye n'inama twabahaye, sibyo. Urumva nagomba ko umwe afite agakarine undi ari kubaza turi kumwe, birumvikana muri gukora muri team. Turagiye n'uwo mushiki wanje, ubwo nyuma nza kwakira impuguro bati rero twabonye uri mugendana n'abafilisitiya batakebwe. Urumva ati buriya Derira ashaka kugusha atangira kugenda kwiyegereza, ugahita wibaza Derira wambaye bote na musore wambaye bote bari kuzenguruka mu mirima basimbuka imikingo, ukibaza uko kuntu abantu bari mu kazi mu mirima ngo bihindutse ibyaha bikakuyobera. Hari n'igihe wasangaga bitewe n'umuntu uri kubikubwira nta gisobanuro wabasha kubona, ugasanga ntari kuri dimension, hari urwego rw'imitekerereze ariho ku buryo udashobora kubasha kubona igisubizo cyamwemeza akacyumva. Yego buriya hari igihe usobanurira umuntu binatewe n'urwego rw'imitekerereze. I remember nigize nshyira ikiganiro kimwe kuri YouTube channel, umuntu umwe aranyandikira ngo ubuse ngo ko ndi kubona icyo kiganiro kitavuga ubutumwa. Ubundi abantu bakeneye kumenya gutandukanya umuntu na business ye. You see? Abantu bakwiye kumenya gutandukanya umuntu bwe na business cyangwa n'akazi akora. Ibintu bibiri bitandukanye. Ndibuka ari umupasiteri w'umusivo engineer twagiraga, ndanamusuhuje ahari, yize ubwubatsi, yagendaga yubakisha amazu n'ibindi. Nahise mbaza uwo muntu uti se uramutse uri umupasiteri w'umwenjeniyeri ugatsindira isoko ryo kubakisha umusigiti, reka mbikwibarize we umwenjeniyeri w'umurokore udukurikiye, utsindiye isoko ryo kubakisha umusigiti wawubakisha? Andika muri comment. Ese wowe udukurikiye wumva yawubakisha? Urumva abantu bakwiye kumenya gutandukanya akazi k'umuntu na ubwe na personality. Ibintu bibiri bitandukanye. Ubu ushobora kubaka inzu, wamara kuyubaka bakayigukodesha bagashyiramo hoteli, bagashyiramo n'akabyiniro, kandi mu myizerere yawe utemera akabyiniro, ariko inzu barayigukodesha. No, bashobora no kugagwa ako kazi kandi ubizi yuko uzi abarandirode b'abapasiteri no kugafata wirukanka. Uzi abarandirode b'abapasiteri batanze amazu yabo uyu munsi akorerwamo ibyaha by'ubusambanyi n'ibindi, kuko we icyo yatanze ni inzu, ntabwo agenzura uko inzu izakoreshwa. Cyangwa ngombwa ni ikindi. Rero hari abantu bazi ko muri ya myumvire n'ubundi bazi ko niba uri nk'umukristo ibintu byose ukora ari ibigendanye no kuvuga ubutumwa, kandi sibyo. Hoya nako kazi rego buri gukora nako hari ukuntu gashobora kuvugamwo ubwo butumwa nyine uko atekereza. Hari ubutumwa butambukamo. Hari ubutumwa butambukamo, ubwo ikibazo ni iki we yita ubutumwa. We ni iki yita ubutumwa. Ni iki yita ubutumwa. Hari umuntu tuziranye wambwiye ngo se ngo nari nakize ikiganiro cy'umuntu wakinaga akantu kameze nk'agakomedi, baraza gukibonaho cy'umudamu wakinaga akantu k'agakomedi afite agacuma ameze nk'uwasinze. Noneho ndacyaplodinga, ndangije umudamu aranyandikira ngo se ngo ubuhe bwamusigaye wamamaza. Noneho nibuka ko umudamu ni umunasi. Nigeze musanga ahantu muri expo arimo ibitaro byamwohereje ari kwigisha abantu gukoresha kuboneza urubyaro, musanga yafashe ikipe y'urubyiruko ari kubigisha ngo gukoresha udukingirizo. Ndangije ambaje ati se n'ubuhe bwamusigaye wamamaza, kubera ko atabashe kwanariza ngo bibyo ko nibereye mu kazi. Yabivuze gutyo gusa. Ndamubwira nti bwa bwami wamamazaga cyagiye muri expo, ati ntabwo butandukanye n'ubwo ndi kwamamaza. Ati anyway nibereye mu kazi, ntabwo gahunda ari yo kwamamaza, ari ukuvuga ubutumwa. Ibi ngibi ni akazi, ni views tuba twishakira kuri YouTube. Ni kimwe nuko
wafata ugashyiraho umuntu uri kubyina, ugashyiraho umuntu uri kuririmba, ofete ari ibintu byose ntago ari ukuvuga ubutumwa. Ubu se iyo ubwiye abantu ngo mugabanye isukari, murya amavuta makeya, mukore siporo, munywe n'amazi menshi, ibyo bintu se bivuze iki ku bugingo? Bibwiye iki Imana sibyo? Ariko ntago bisobanuye ko uri kuvuga ubutumwa. Ntago ari byo, ntago ari ivuga butumwa iryo. Haya, abantu bagomba gutandukanya ubutumwa. Ubundi ubutumwa ni ikintu kiri vast. Ni ikintu kiri vast. Hari ubutumwa bugendanye n'iyobokamana. Ubutumwa bw'Imana. Voilà. Urumva abantu barabivanga. Muri make narindi no kuvuga ubutumwa. Nari message ubutumwa se ni ikintu message. Yego rata. Kubera mbaje ngo nubuhe butumwa uri kuvuga. Ntabwo yabashaka kubukapturinga. Yego. Ubwo we yagize confusion base n'ubw'Imana cyangwa n'ubutumwa bugendanye n'ubuzima se, hari ubw'iyobokamana bugendanye n'ubuzima, bugendanye n'iki biterwa na angre usohoreyemo ubwo butumwa ushatse kugira gutambutsa mu ubwo butumwa. Nibyo rwose. Your time, isaha yawe.